Cedric n'imitungo ye yabaye nk'isa nkaho igaruka mu mutwe. Twe tuzi yuko nabyo asa nkaho yabyibagiwe, gusa Cedric yakomeje kurota ibintu bya kampani cyane. Nibwo wa mukobwa yaje aje kureba ikibazo abaye cyo kuba Cedric avugiza induru yibaza ibijyanye na kampani ye. Nibwo yamubajije ati: "Cedric, ufite ikihe kibazo?" Cedric ati: "Nyamara wasanga uwitwa Alisa na Shalomo barangambaniye." Ati: "Ariko se urimo kuvuga iki?" Ati: Njyewe wasanga Alisa na Shalomo barangambaniye bakantwarira kampani." Ati: "Kandi ibyo bintu rwose birashoboka cyane nkurikije n'ukuntu gahunda y'ukuntu byagenze." Ati: "Kuko ntabwo ndimo kwibaza ukuntu ibintu byose byambayeho gutya, ntabwo ndimo kubyibaza habe na gatoya." Arakomeza aramubwira ati: "None se byagenze bite ubundi? Mbwira muri rusange byagenze bite?" Ati: "Njyewe mperuka nshwana na Lisa, mperuka nshwana na Lisa." Ariko nyamara hano uwitwa Cedric arimo kwibeshya cyane cyane cyane, kuko uwitwa Lise aramukeneye cyane, aramukeneye aka kanya cyane bimwe ku buryo Alice atarara aryamye, atarara asinziriye, Alice atarara nyine adatekanye kubera yuko ataribona kubona iyo Cedric. Gusa Cedric hano atangiye kumukeka kandi atagakwiye kuba amukeka, ahubwo yagakwiye kuba avuga ngo: "Reka nshake uburyo naha ngende mbonane na Lisa, cyangwa ngende nsubire mu muryango, kuko umuryango uramukeneye cyane." Aho ngaho rero twavuye turangije turaza twigarukira nanone kuri Alice. Uwo nguwo yavugaga ni Alice. Buri gihe yari yahamagaye rero uyu nguyu Lucky, arimo kumubaza ati: "Unyihanganire, unyihangane, njye simba ntekanye, ntabwo mba ntuje, ahubwo mba ngira ngo umpe amakuru yanjye, umpe amakuru pe y'ibyo nshaka kandi urabizi." Undi aramubwira ati: "Rero nakoze iperereza, namaze kumenya ahantu karitsiye neza y'ahantu witwa Cedric yaba aherereye." Hano ibyishimo byahise bisaga umutima w'uwitwa Alisa, ibyishimo biramusaga, ubona neza yishimye, aravuga ati: "Ubu nta kindi kintu nshaka, nta kindi kintu nkeneye, nkeneye ikintu kimwe, yuko wambwira ahantu iyo karitsiye, ubundi njyewe ibyanjye byose nzabyikora, nzagenda inzu ku yindi, inzu ku yindi, mbaza nimba Cedric ariho ari." Mwibuke ko Alice muri aka kanya rwose, nk'uko nabibabwiye, twese turabizi yuko akeneye umuntu witwa Cedric cyane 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 rwose. Noneho witwa rwose Lucky nta nubwo yigeze amugora avuga ngo ibiki n'ibiki, yahise amuga ati, ahise amuha icyo bita location cyangwa ahantu Cedric yaba aherereye. Aho ngaho rero tuhavuye, noneho witwa Cedric ari kumwe na wa mukobwa, arimo kumubarira inkuru. Yarimo kumubarira inkuru, arimo kumubwira ati: "Ese ubundi Cedric, mbwira ukuntu ibintu byatangiye." Cedric rero yahise amubwira inkuru ye yose ya Alice, y'uburyo yabonye Alice mu muhanda, akagenda akiyambura icyubahiro cyose yari afite nk'umwana w'umukire cyangwa nk'umukire, akakiyambura, akagenda akaba umukozi wo mu rugo kugira ngo yegereze urukundo rwe cyangwa yegereze umukobwa yari yabengutse witwa Alice. Rero yaragiye yamuganirije inkuru yose, amuganiriza uburyo yageze aho ngaho Alice nyine akamwereka yuko amukunda. Yamara kumwereka yuko amukunda Alisa, bakanakundana gusa, ariko nyuma hakaza kuza umuhungu, ubwo nyine we Shalomo, uvuye hanze, ngo famille ye yateganyije yuko agomba gushakana na Alice. Uwo muhungu akaza yasanga Alice yikundanira na Cedric, akabivuyanga byose, akabivuyanga kugera n'aho yashimuse uwitwa Alice. Ubundi yarangiza akamuhamagara, yamara kumuhamagara akamusinyisha impapuro zose, impapuro ze zose. Gusa hano Cedric akavuga ngo yafashe impapuro ze aziha Shalom, kandi twe twarabonye ko uwitwa Teresa avuga ngo impapuro Shalom afite. Ntabwo ari original. Ese byagenze bite? Ese bimeze bite? Ese Tracy we yaba byaragenze gute? Ese izo mpapuro nyine byagenze bite kugira ngo, kuko twumvishe uwitwa Cedric yivugira ko yatanze impapuro, kandi ntabwo yaba yaratanze impapuro zitari za fake, ntabwo waratanze impapuro za fake ngo nurangiza ngo ibintu nyine biguhangayikishe kuri level witwa Cedric ariho yuko bashobora kuba baramutwariye kampani n'imitungo ye yose. Ntabwo bishoboka. Sinzi rero izo mpapuro nyine ukuntu byagenze. Rero hano uwitwa ni umukobwa nko gukunda Cedric nyine cyane, yamuteze amatwi, arangije amubwira ati: "Ariko reka nkubaze Cedric, ibaze niyo nawe gukundana n'umuntu, wamara gukundana n'umuntu, abona nyine ko nyuma yaho azi ko uri umukene, azi ko uri umukire, nako azi ko uri umukene, yarangiza nyuma akamenya ko uri umukire, yarangiza mugaserera, bakamufunga, ukajya kumukiza, bamara kumukiza warangiza mugatandukana, mwamara gutandukana n'uwo nguwo bakundanaga, nako nk'uwo nguwo nyine umuhungu wari wamushimuse, ntakugarurire imitungo, ntubone imitungo ntigaruke, kandi wowe wafashe ibyawe byose ukabigira, ukabitanga kugira ngo ubone uwo mukobwa." Ati: "Ubyibazeho." Ni nko kumubwira ati uwo mukobwa ashobora kuba yarakugambaniye, akakugambanira kugira ngo imitungo yawe igende, igendane uwo muhungu, ayijyane kugira ngo bayibemo. Urumva yagatambikagamo nyine, byanga byakunda yagatambikagamo kugira ngo Cedric yange Alice. Ariko twe ntabwo tubishaka yuko Cedric yanga Alice, kuko aka kanya Alice aramukeneye cyane, aramushaka cyane, kuko ikintu yavuze Cedric nakunze cyane, yavuze ati uwo mukobwa yari mwiza, umukobwa ari mwiza, umukobwa yari afite inzobe nziza, umukobwa yavugaga neza, uwo mukobwa yaritondaga, uwo mukobwa nta nenge n'imwe nari namubonyeho, umukobwa naramukunze, ngera aho ngaho nigira umukozi wo mu rugo kugira ngo mbashe kumugeraho, mbashe kumukunda, kugira ngo niyoroshye, nce bugufi, abone yuko nciye bugufi, abone ko ndi udafite ikintu, angirira impuhwe, angirira impuhwe. Kandi bitewe n'ukuntu cyari cyemereye disi cya nyine, byari ngombwa yuko n'ubundi kimugirira impuhwe, kuko ni icyana cyiza, ni icyana cyiza cyane. Aho ngaho rero twahavuye, turangije duhita twigarukira ahari uwitwa Shalomo hamwe na papa Alice, arimo kumubwira ati: "Rero," ati, "ubu ngubu ibintu ngiye byose byanjye nabirangije." Uwo ni Shalomo, ati: "Nabirangije, nk'ubu ngubu mvuye kureba ibya salle." Undi aramubwira ati: "Okay, niba uvuye kureba ibya salle, noneho twebwe natwe ntitugireho ikibazo rwose, ntitugireho ikibazo, kuko natwe ibyacu bya dot byose twarabibonye, turabifite, ibyo byo ntugire ikibazo." Shalomo rero aravuga ati: "Okay, ariko hari n'ikindi kintu nshaka yuko tuvuganaho," ati ku bijyanye n'inkwano. Arangije rero witwa papa Alice aramubwira ati: "Wowe ntabwo ari wowe tugomba kuganira ku bijyanye n'inkwano, ahubwo wowe ugomba kugenda ukabiganira na papa wawe, ubundi papa wawe akaza tukabiganiraho ku byo mwavuganye." Ati: "Kandi ngewe icyo nshyize imbere ntabwo ari inkwano." Mwibuke yuko ntabwo icyo ashyize imbere nyine ari inkwano, icyo ashyize imbere ni promesse cyangwa amasezerano yagiranye n'umuryango wo kwa Shalomo yuko bazashyingirana, ngo icyo bita gukomera ku cyubahiro cy'umuryango. Aho ngaho rero twahavuye, turangiye duhita twigarukira hari nuza hari witwa Dani ndetse na nande na n'uyu nguyu Gihozo. Gihozo rero arimo kubwira Dani ati: "Rero Dani, njye niyumviye papa wanjye arimo kuvugana na Shalomo yuko ibintu byose byarangiye, ibintu byose byagiye ku murongo, ama salle yabonetse, ibintu byose nta na kimwe gisigaye kugira ngo ubukwe bwa Shalomo na Alice bube." Dani rero nawe nko guhangayikira mushiki we cyane, aravuga ati: "Ariko se ubu ngubu kuko uriya mubyeyi ari mu biki? Uriya mubyeyi ari mu biki? Kuki arimo kwihutisha ibintu bigeze aha ngaha?" Aho ngaho rero turahavuye, turangije nabwo twigarukira. Alice rero yafashe umwanzuro yuko agomba gushaka umukunzi we Cedric. Yari agomba gushaka umukunzi we Cedric. Arangije araza muri ya karitsiye, niko gukubitana na wa mukobwa ucumbikiye aka kanya Cedric, amucumbikiye. Arangije barakubitana, arangije aramusuhuza, aramubwira ati: "Hari umuntu ndimo gushaka muri ino karitsiye, ndimo kugenda nca mu ngo nyinshi nyinshi mubaza." Ati: "Namukwereka." Ati: "Nitwa Alice." Ijambo Alice ryo yarivuze, ariko ubanza umukobwa atigeze aryumva. Arangije uwitwa Alice avanaho telefone, aramubwira ati: "Uyu muntu waba umuzi?" Undi aramwitegereza cyane, arabibona ko ari Cedric acumbikiye mu rugo. Aravuga ati: "Oya, ntago muzi." Ati: "Ntago muzi pe." Bivuga ko uyu mukobwa adafite gahunda yo kugira ngo arekure Cedric, byanga byakunda amufiteho umugambi. Arangira ati: "Ok." Ati: "Noneho niba utamuzi, nakundi reka nkomeze nshakisha, ariko ubaye wamubona wambwira." Ati: "Kanguhe nimero zanjye, ubaye wamubona wambwira." Undi aramubwira ati: "Se witwa nde?" Ntaryo yiyumvisha. Rero Alice nk'umunyabwenge aravuga ati: "Oya, ntabwo izina ari ngombwa gusa, ariko ushyireho ko ari umuntu urimo gushaka Cedric." Ati: "Ushyireho ko ari umuntu urimo gushaka Cedric." Ati: "Ok, nta kibazo." Barangiye barasezerana, baragenda. Uyu mukobwa rero yahise agera mu gipangu cye, arangije aravuga ati: "Ibi bintu sinshaka guhomba Cedric, sinshaka guhomba Cedric." Bivuga yuko sinshaka no kubwira ibintu sister, kuko ubwo ntabwo nshaka kubwira sister yuko Cedric batangiye kumushaka, hari umuntu nahuye nawe urimo kumushaka, kuko byanga byakunda uyu twahuye ni Alice. Ni Alice. Rero ntabwo nshobora gushaka uburyo uwitwa Cedric yaca mu maboko, ntabwo mbishaka habe na gatoya. Aho twavuye rero twigarukira ku witwa papa Alice, arimo kuganira no ku bijyanye n'ubukwe, arimo kuganira no ku bijyanye n'ubukwe, aravuga ati: "Ubukwe burarimbanyije." Ati: "Ubu rwose ibintu bimeze neza rwose." Ubwo arimo kuvugana n'uwitwa chéri we, ubwo rero sinzi nimba ari mama wa bano bana. Ati: "Rwose ibintu bimeze neza." Aho ngaho ntabwo tuhatinda, tukaza twigarukira ku witwa uyu nguyu witwa Kami, arimo kuganira n'uwitwa na Tracy, arimo kumubwira ati: "Ariko ati uriya ni CEO nyabaki." Ati: "Kampani itangiye kujya mu bihombo." Ati: "Ubu guhera aka kanya, nkawe Tracy ushinzwe ibyo bintu, ntuzongere gusohokana n'igiceri na kimwe." Ati: "Ahubwo ujye uhora umubeshya yuko account iri mu bibazo." Ati: "Kuko showroom yo gukoresha amafaranga menshi kandi tutarimo kugaruza." Ati: "Ujye uzamubeshye." Ati: "Konti tugiye kuyiblocka, noneho dutangiye tumubeshye yuko kampani iri mu bibazo, iri mu bibazo." Rero ibyo ngibyo niko tugomba kubigenza byanga byakunda. Aho ngaho rero turangije turahava, tuza twigarukira ahari Cedric. Hari Cedric. Arangije Cedric yarimo yakomeje kuganira na wa mukobwa wacu umucumbikiye urimo kumwitaho. Bakomeza kuganira rwose. Umukobwa arangize ashira amanga, aramubwira ati: "Cedric, hari ikintu nshaka kukubwira." Undi amufata mu biganza, ati: "Ngaho mbwira, nta kibazo." Nyine urabona abantu bagucumbikiye, ugera aho ngaho ukabona ko ari abana beza, nta kibazo, nta mutima mubi. Ati: "Hari ikintu nshaka kukubwira." Ati: "Ndashaka kukubwira yuko igihe tumaranye njyewe naragukunze." Ese Cedric ibi ngibi arabyakira gute? Ese Cedric agiye kwibagirwa Alice? Ese Cedric bigiye kumugendekera bite? Ese wowe urumva Cedric yatandukana na Alice koko ko ngewe nabyumva? Reka dukurikire ibice by'ubutaha. Mukomeze mugire ibihe byiza.